Ntabwo nabyumva, ntabwo nabyumva. Dusibire inshuro mirongo ingahe zose, mawe gusa mawe yagenda atubwira ngo cyangwa ntabwo. Umugambi muzima tujye kwiyahura. Kwiyahura gusa, sheri wanjye ni ibyaha. Muratinda mwana. Uretse nyine mubwire kwiyahura se, ariko gusiba arasa ni ugusiba inshuro magana ingahe zose twihuriye abantu twamukana nkwereke. Wakiyasa ubundi kiriya kigundi. Reka, tugomba kwiyahura 100%. Inshuro eshanu zose. Yo kubanza igice, noneho nanjye nawe nurangiza umutima wanjye utagaruka wongera nanjye mpite nkwica. Twagiye, bikore vuba vuba. Uretse gahambiye. Uretse ariko. Wowe ushaka kunyica kano kanya, siko nari mpfuye uhita mpandagaswe uretse kunywa. Kandi tugiye kwiyahura. Oya, ubu ngubu ntabwo uburyo bwiza, kanze ku bundi. Kamwereke. Mwana, mwabaye iki se mwana? Reka, ntabwo twari kubyemera mani, tubaza twabaye ikimana turi kwiyahura. Uretse nkubwire. Sindi wasibira inshuro mirongo ingahe zose. Ubwo gusa ubundi wakaje ukanshyira mu nzu ukanyica mani. Ibyo mbikora natinze gupfa Ikintu mani. cyanze gupfa vuba vuba. Natinze gupfa mani. Wakaje ukanyica mani. Tangira. Ngo mushaka kwiyahura mwese, ko mushaka kwiyahura, ko mbona imikandara mwayiziritse mu ntoki, nta bwenge. Kwiyahura mwashaka ibyoresha mwabigerageje ijosi watukwica. Niremera kari akana. Ijosi watukwica. Nateye narema sinjye napfa vuba.